kigaragara cyo ati kubizi drone zikomeza kugenda zirasa mu gace mama 23 bagiyemo ati biranashoboka ko hashobora kuba hariho n'akagambane. Ingendo z'abakuru zirategurwa ariko nko kuba mbere y'iminsi ibiri abantu bari bazi ko Makenga ari Rubaya, we nawe wari ubizi. Uzi ko zinonyeshyamba kubura ngo uva Uvira ukagera Rubero nta muntu nta road block uhe nayo. Arewe muzi ko ahantu mu Rwanda hari FDLR yahabaye imyaka 30 n'ingahe, muzi kandi mu Rwanda hari iwabo wabaza rero biki byose, none se muzabasha kugabanya umuvuduko ibyo bita contre espionnage. Urumva umuvuduko waba bagendaho n'ababagendamo gute mudakoresheje ubwo buryo. Bano rero bagira ngo basoma amakarita y'urugamba ariko amateka ntibashaka kuyumva. Niyo yababwiye baragutuka, bafite ikipe zitukana kubi ku mbuga nkoranyambaga. Ntinyishyamba n'amadrone n'amabambe n'amayipad n'amasmartphone barashaka wiki. Bafite ibyombo bya gisirikare bakoresheje ibyombo. Urakoze cyane kugaruka kuri icyo kintu. Amasmartphone nayiki ureta unyinjiza mu kibazo kimwe ndibukubazi. Ntabwo rero turanga nkaho M23 nta kiba yakoze. Hari ibikorwa bihenze, hari n'umuntu utanga igitekerezo nk'icyo ngicyo ataragitanze mbere akagitanga ariko nk'igitambo umuntu apfuye nka kuriya. Ubundi se abantu bagiye bavuga bakabwizanya ukuri. Kandi cyo nise congress abantu bagakanira amabuye, izi nyeshyamba zagiye zirageza. Uzi ko buriya ntabwo nzi ko byo wenda nabivuga ko ari nk'ihame, ntabwo nzi ko bajya baganira pe. Ngiye nkubwire Marshal ibiganiro byabo n'inama zabo zo guhuza icyerekezo n'ingamba, kuko ibimvuga muri nama nk'izo ngizo niho bivugira umuntu akaba yavamo nk'umutekinisiye ko babita les ingénieurs de guerre, akavuga atari ko basaza iyo dufashe Uvira tukayirekura nande twafata twunguka iki. Ngo ngire ikintu kigali cyane ngo kidafite mitigation cyangwa uburyo bwo kukirwanya kubakanye n'igisirikare, bahari bafatwa, bahari bafungwa, bahari babiburana, bahari bagira gute. Ibyo nta birenza, nta gari ikintu gishya najya kuvuga. Zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe ziba impamo hamwe na Spiro. Sendege ya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile. Ukimara kugura yawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe kuko tuyitrakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendege ya Emile kuri 0788 307 maze Spiro yawe uyibikeho. Ntabyo biba biri mu bushobozi bw'ubushobozi baba barakoresheje mu kurinda abasirikare babo. Gusa nyine ntawe uri butinye kuvugana none yuko ingendo z'abakuru zirategurwa ariko nko kuba mbere y'iminsi ibiri abantu bari bazi ko Makenga ari Rubaya, we nawe wari ubizi. Byaravuzwe naranabitangaje n'amafoto nayashyizeho nabagakufe bari Rubaya bagaceri. None se gute umugenerali koko mu gace k'intambara n'ukundi isi imeze uyu munsi, muzi uko Bakarika yagiye, muzi uko Castro yagiye, muzi kugize gute. By the way n'ikintu kirasigaye maze rero sinkunda no kuvugira ku muntu muri ibi abantu babapfuye, umuntu babapfuye ngacana wanjye bonye kejo nta kintu nigeze mvuga uretse ko ari kwa Marisi nkifata kana, ariko nta mbaraga nafite simbikunda mu muntu yapfuye sinkunda kugira amagambo menshi ku muntu wapfuye. Bibe by'urupfano barihangana bagashyingura bakaragize gute bakazabavuga ibintu ngibyo, ariko ntibyatubuza kubivuga. Ariko ikiriho nuko bagomba guhindura ntuze, hari ibintu bazahindura no kwinjira muri systeme urumva y'imikorere yabo bagahindura ibintu byinshi. Nk'urugero ikintu bagabaye bahindura no gukoresha imodoka mu ngendo zabo, kandi barazikoresha Kongo ni nini pe gukoresha imodoka muri military warfare yabo, mu mirwanire yabo gukoresha imodoka. Yego aricyo tumva se ndi kubyumva mu ngendo zabo. Impamvu mise mbyitsaho nuko nabonye benshi bavuga bati gukoresha imodoka atari ko noneho mukagenda muri abantu bakomeye mukagendera icyarimwe, ati nabyo bishobora kuba ikibazo kuri aba barwanyi. Ibyo nibyo cyangwa reka mbyite byo. Hari n'abakubwira ko n'imihanda bagendamo baravuze ati ibintu byo kujya hamwe n'imihanda yabo ni vulnerable. Nukuri urebye convoy ya Bahati Musanga agenda mu modoka z'umweru zose, abasize imodoka ntibanazigushyiraho camouflage ubundi kaba yambaye bullet proof akambara pistol kunuze kuki iyo bullet proof sibyo. Bafashe brand zitandukanye izi modoka zitamitanwa twarazibonye Igoma hafatwa, ariko ubona badatembera muri brand cyo General Berera bya Mungu umuntu akunda kugenda muri brand. Urumva bagure ama brand bagendamo, bagure buri kimwe cyose
babanze bashyira ubuzima bwabo mu mutekano. Iby'abaturage gutekana bizaziraho na siyasa zizagira igihe cyazo, urumva. Ariko barakorera ahantu hari izo drone, barakorera ahantu bakuye amabariyeri yo kubasha kugira gute, kubasha kumenya na infiltration zishobora kubaberaho. Izi nyeshyamba zafashe hari ahantu zitazikura amabariyeri, ngo kubera ko wenda katanyama abasirikare ba leta bazikoreshaga mu bugizi bwa nabi cyangwa se mu guhohotera abaturage. Harya ubundi Sandri, ngewe mfasha agace nka DM23 ahabaga bariyeri 10 ngasigaze 5, noneho ngahindura mode operatoire ya ntuze, kuko abaturage bakabona ko ya bariyeri y'umuzarendo ni mu M23 biratandukanye, kuko ntawa kwamburiyeho, siko bimeze. Ntawa guhohoteye ugezeho, ntawa kubaje buri bwoko ki, ariko nta gucekinze. None se byakuraho gucekinga kubera iki? Uziko zino nyeshyamba kubura ngo uva Uvira ukagera Rubero nta muntu nta road block uhuye nayo. Arewe muzi ko ahantu mu Rwanda hari FDLR yahabaye imyaka 30 n'ingahe, muzi kana mu Rwanda hari iwabo wabaza rero iki byose. None se muzabasha kugabanya umuvuduko, ibyo bita contre espionage, urumva. Umuvuduko waba bagendaho n'ababagendamo gute mudakoresheje ubwo buryo. Nyine hano muri Kongo kandi uzayibona hazahinduka ibintu byinshi, urumva. Yego, siyasa rero ni ngombwa no gusura abantu n'abasura, ariko metode nakubwiye ya mbere nakoresha ni iriya kugenda ingo kuzindi matsinda matoya, aho gusura akarere ngasura akagari kandi nkagasuza bari ku level yako, bari well trained, bahawe ubutumwa batwara bakabutwara bitari rubireki, urumva. Guhindura uburyo buri mobile zabo ziri motorize, urumva. yego, Ngakuramo imbunda, ngakuramo nako imodoka, ngashyiramo kugendesha amaguru ahantu hashoboka, urumva. Nandi mayire ya gisirikare wenda ntamenya nabo bafite barayazi. Yego. Erega imodoka ushobora gutwara imodoka convoy z'abasirikare baba VVIP 10, urumva. Ariko aba VVIP nkabatwara muri fuso kandi batazi wagwane mu rwego rwa strategy zawe benshi batapfa kuvuga none. Ariko nyine uravuga abantu bakakubwira nabi bakajya icyo bimbwiye sinabisoma, ubundi mwirwa mwandika ibiki kubera ntajya mbisoma giyewe. Kandi ntabwo ndi kamara abantu kandi ntabwo mugomba ko namwe muri kamara mugomba kuba mwumva inama z'abantu zimwe zirimo strategy. Ntabwo M23 yatangije intambara itarabaye ku isi, ntabwo aribo abantu bateje intambara ku isi ba mbere, sino bazirwanye bwa mbere. Status barimo uyu munsi abantu bari mu myaka 50 ishize, none kuki ushobora gutega amatwi ngo umve na experience z'abandi bakubwire bati muri Mozambique Frelimo babashije gutsinda kurwana n'iki kubera impamvu na Renamo kubera impamvu niyi. Abo muri Sudani nako muri Ethiopia, leta ya Ethiopia yabashije gutsinda TPLF ku rugamba ruherutse kubera drone z'abanyaturukiya. Buriya uko abagenero uko abantu nyine ibintu bimwita ngo neta majoro, abantu bari ku rwego bafitinga muri urwego bicara n'ibitabo ubundi bakicara amakarita bakicara bareba n'amateka. Bano rero bagira ngo basoma amakarita y'urugamba ariko amateka ntibashaka kuyumva. Niyo yababwiye baragutuka, bafite ikipe zitukana kubi ku mbuga nkoranyambaga. Aho kubaka groupe zitukana bakubatse groupe zifite critical thinking analysis na ntuze no gutega amatwi amanalize bakongera kuyabo. Ariko umuntu w'umuhanga muri bo umuzi gutukana gushogozanya no kugira gute ibintu biraho ngaho gusa biri primitive. Turabazi kandi turaziranye rega rese bazi marisha je ntabazi abantu bari cheap ariko ntibashaka kubwirwa gute. Erega iyi societe iri muri Afrika, urumva, ni abanyafrika batabona umurundi umukongomano umuganda iki niki wese afite ibyo avuga. Umwe ukimizagara akavuga ati ntusijya ku kazi agakora iyo morning ya ntuze iyo muni yo kujya akamera nk'uwasibiye Wiringoma, nta muzi ntagize gutamwumva no kubera icyo umuturage il faut répondre izo questions zose uko zimeze gutyo. Hakabaho impinduka muri M23 mu mirwanire. Ikintu cyo kutagenda mu modoka yanagigarutseho, ahashoboka bakagendesha amaguru, urumva. Yego, niriya mihanda y'Amasisi bujya convoy iri mu muhanda wa kaburimbo igenda kuri kilometero 100 uko iri busige drone, ntago ariko iri bugende nyerera abantu banayitera ibiti banagira gute. Icyo gihe n'abarimo kuvisa. Izo ni studies abagenero babo bagomba kwiga n'abamaniye kubaho, sibyo? Rwose aba VVIP bongererwa ubushobozi bwo kurindwa, urumva. By the way ikindi nakubwira bafatiza igihe cyabo bazikura amatelefone
Huni nyishyamba n'amadrone n'amambe n'amayipad n'amasmartphone barashaka wiki. Bafite ibyombo bya gisirikare. Bakoresheje ibyombo. Urakoze cyane kugaruka kuri icyo kintu. Smartphone nayiki. Urahita unyinjiza mu kibazo kimwe ndi bukubaze. Kimwe kizaba bibiri se? Benshi bati okay, ndavuga nibyo nabonye ku mbuga nkoranyambaga in general. Oya ntacyo nese ko tuganira. Yego, bwana Marshal bamwe bati ikigaragara cyo ati kubizi drone zikomeza kugenda zirasa mu gace mama 23 bagiyemo ati biranashoboka ko hashobora kuba hariho nakagambane. Bamwe bati ese ubundi amatelefone bayambuye nijoro twavuganye ntago ari mu gisirikare cyo muri Afrika yambwiraga igisirikare yakoze mu cyo hanze yambwiye ijambo ati gasa ati ibyo byose ni igitangazo ko ibisirikare byinshi bigira ati ibyo bibamo nuko yavuze kubera icyo abantu basa naho berekana ko hashobora kuba habamo nakagambane. Akagambane gashobora no kuba muri cadre technologique kuko akagambane gashobora kuba nizo drone zigikoresha zikugikoresha itumanaho bahabwa n'Kinshasa. Erega nta kintu hari byo banakoze nabo barimo guhindura iminara biriya byose niyo ntambara barimo kurwana kuko ntabwo uzakoresha drone ngo zidirectinge kuri telefone y'umuntu akoresha network ya MTN Uganda n'urugero. Icyo gihe muzahangana nabyo mu GPS na buri kimwe cyose. Ntabwo rero turanga nkaho M23 nta kiba yakoze. Hari ibikorwa bihenze, hari n'umuntu utanga igitekerezo nk'icyo ngicyo ataragitanze mbere akagitanga ariko nk'igitambo umuntu apfuye nka kuriya. Ubundi se abantu bagiye bavuga bakabwizanya ukuri. Kandi icyo nise congress abantu bagakanira amabuye izi nyeshyamba zagiye zigerageza uzi ko buriya ntabwo nzi ko byo wenda nabivuga ko ari nk'ihame. Ariko hari ikintu ujya nitekereza akaba kuri kamera se kukivuga no biragenda gute. Ntabwo ndumva inama ya General Makenga na General Sematama bakoze inama hamwe. Urumva ngo basohore bavuga ati military council inama ya gisirikare yacu yanzuye ibi ngibi. Sibyo? Ariko imyanzuro y'inama ishobora kubibanga ariko hari n'ahita bibanga igatangazwa. Ubwo se ngiye ku nama za gisirikare ntazi ngo ziba gute ntaragira no kuri ya kongere yananiranye tant extraordinaire que ordinaire. Abantu bataganira uyu nguyu nari nkwamye nako ngo katabibabwiye mbere arabivugira kuri platform. Kongere cyo kintu uvugiramo igitekerezo utekereza ntukurikiranwe nk'umugambanyi. Ariko no kibwira General Bodwe baragufata nk'umuntu utangiye kwinjira General mubwira utugambo. Ese kurangaye Rega ndabivuga nyine kuko urangaye ntabwo biri bukunde rero. Yego. Ibintu bibe birekeye tuganire kuri kutuganire. Ntaza kugucika. Yego. Urumva? No kuvuga ngo rero nubwira ikintu kuko icyo turakireba mu cyanyu namo n'ubugambanye. Jewe yumvuze ikintu nkavuga ngo uwanje kuko muri izi ntambara hamwe n'ikintu cy'uwanje n'ikibintu nk'ibyo ngibyo. Ndabwira uwanje mugira inama. Kandi utarafite platform nk'izitangaza makuru. Nyine bitwa kundi kutangiye kwiyegereza no kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ikintu abantu bita inama zihuza abantu zijya impaka zitari ngo turwane aribyo nigeze kukubwira kera cyagiye cyandayishimira na general uriya mugabo w'ingabo ni prime nkavuga mubanenga ko bashwanira mu nama ariko niryo terambere bashobora kuba bagezeho byuko nibura bajya mu nama bakaexchange ibitekerezo bakanavamo batanabihuje ni level bagezeho yo kujya inama no kujya impaka ku ntambara sibyo yego no akanunzanya mu kanya ubwo ndabizi aho bari mu ntara y'amabuye ndahazi hari mvuze ngo se Matama na Makenga koko nyine bajya bagira uwo mwanya yo platform yo guhura bakavuga ati urugamba rurerekera hehe umuntu agatanga igitekerezo cye akaza kukivamo atiswe ko nubwo cyaba gihengamye nk'ibi byanjye cyangwa umuntu avuga ati icyo gihe uracyegura mukavuga tukigoragoza sibyo none nkavanga abanyapolitike batarabijyamo kintambara ya politike ngo babere urugero rwiza abasirikare bo bizakunda umwe usanga akomeye ukwe gutya undakomeye ukwe gutya undakomeye ukwe gutya urumva aba bantu ntabwo nzi ko bajya baganira pe ngiye nkubwire Marshal ibiganiro byabo n'inama zabo zo guhuza icyerekezo n'ingamba kuko ibi mvuga muri nama nk'izo ngizo niho bivugira umuntu akaba yavamo nk'umutekinisiye ko babita les ingénieurs de guerre akavuga ati ariko basaza iyo dufashe ubivera tukayirekura nande twafata twunguka iki tuhige kuri iyi ngingo ubutatu iyo tureka gupfa kurekura cyangwa gupfa gufata tuzi ko dufata tuzaharekura urumva abatasi bagashyiramo ubwenge bwabo sibyo ibintu bikava mu rwego rwa order zo gutanga order bikajya mu rwego rwo gusangira order ni icyerekezo pana abantu bibwiranga igisirikare ngo order ni order igisirikare nimba ari imana ba consultation kujya inama kumva ikintu kigende bukari unit imwe nigeze kuba mu nkiri umusirikare kandi umuntu ukomeye cyane off record naza kumubwira urumva ko ari umuntu ukomeye
arandeba gutya ntago ari kwitaka, urumva nta kwitaka n'icyo binamaze. Ariko ndibuka ko twahuriye ahantu ku gasumateri ya kari ahantu yarabimbwiye pe, ubanza disi bungu wenda atanakinyibuka asigaye akomeye cyane. Nari umwana muto yarambwiye ati ariko kuko sinzi ukuntu abantu bakira bonaga barokora ari nk'abantu bazi ubwenge, kuko ubera guceceka ureka ubu ngubu ntagiheruka mu rusengero, urumva. yego Arambwira ngo njye mugira inama, ndavuga se njye kugira inama ko ndi umuntu muto cyane, umva nakugira inama mu buhe buryo? byashoboka Ati wowe nyine ati uko ushoboye ati gutya na gutya ibintu nk'ibyo ngibyo. Nk'ako kantu umuntu abakazanye, urumva, yego nk'ako kantu umuntu abakazanye kubera yuko nabyo biba bikenewe. Reka nguhe urundi rugero. Muri speech ya Ritad General James Kabarebe wigeze wumva biri kuri YouTube, wigeze wumva ahantu avuga ngo umugabo ngo wagiraga ubwoba cyane, urumva. None ngo mu kugira ubwoba nyine ku rugamba akagira ubwoba ngo byahatari, ngo yabibwiye muzehe Pike ngaravuga ati muzamunzanire. Ubanza bashaka kwerekana ko umuntu wese agira akamaro muri revolution ku kintu icyo ari cyo cyose apfa kuba yariyemeje nyine. None aravuga ati kandi uwo muntu koko twaje gusanga agira akamaro cyane, ati yakubwiye ati yarari ikintu wageraga akakibona. Urumva ubuhanga Imana yamuremanye. yego Nk'ibi bya Marishal bavuga ngo Marishal ngo gutya no gutya, wabanje ukagoragoza. Nibyo umwe mu bantu bo mu Rwanda twahuriye kuri space imwe, Godfather warabyibuka ni wari wayintumiyeho. Abo bantu ka baratangira kuntuka, uwo muntu arababwira ni Nyasubizi Kabagame na Musoje ari hose. Numvaga arimo ababwira ati ese uwo muntu nta kuntu nibura mwajya mureba niba ari bizima avuga mukabifata nyine mukabibyaza umusaruro. Ati none se gutyo niko na Willimanzi bari barimo. Simubeshyera bari batangiye kunyata kuri Willimanzi, dore yanyatatse imyaka myinshi. Ntabwo ari ubu ngubu gusa, kandi sindeka kumuvuga, mujye mubuza kumuvuga, urumva. Icyo gihe uriya mugabo Kabagame yavuze ati ariko ntabwo ari umupropagandiste wanyu, ni umwanaliste. None nta kintu mwabyaza umusaruro muri izo analize ze, aho kugira ngo mutwane mutongane mugire gute mukore ma contre attaque nkayo ngayo. Bereka biro nuri kodira bivuze sinjya mbeshyira umuntu ngo muvuge n'izina. Ndanamushimiye uwo mugabo kuri iyo intervention yiwe. yego None niba mu buhanga n'ubwenge n'ubushobozi buri ku rwego ntashobora kugereranya, Sandrine Mwise umunyabwoba, abahanga bamubonamo ko ashobora kuba ufite spirit high level ya intelligence yo ubundi mu giswahili ariko kunakira ni Kinyarwanda. Ibare kunakira no kwihumuriza byita ngo iki, ku buryo umuntu ashaka kwicara akavuga ati ku kilometero 10 ziri imbere hari ikintu uwo muntu ukamukinisha arimo babwira ibintu mwagenda mukakiyasanga, uko mugakinisha umuntu wangu gafite analize ngo zivugamye ngarwanya mu Ventura. Turwanye mu Ventura kubera iki? Warwanye mu Ventura kugira ngo bigende gute? Ndetse aba n'abaturanyi n'abavandimwe kuri bamwe na bamwe, ndetse barwade ngo bigende gute? ukabona telefone zishobora kugira uruhare mu kuba habaho nta nyeshyamba ya smartphone irikwegana na smartphone kubera kuba habaho n'ubugambanyi. Ubugambanyi ngene ibanza muri technology, kuba mugikoresha amavodacom ya leta, urumva, kuba mugikoresha network y'Kinshasa. Ubwo ahubwo ndumva babagambanira, ubwo ni Kinshasa, ntago habamo ubugambanyi kuri nicyo nge mbona cyane. Yego ibindi by'ubugambanyi unuze Kinshasa ubwo yikabagambanira. Oya, ikibe kubagambanira ni systeme bakoresha, kuko mwitumanaho ryanyu ryo telefone mutwaye ono se jamais la plupart de fois mukoresha network mutagenzura. Ariko kujya mu bugambanyi hagati y'abantu n'abandi, wakubwiye ko naho yabaye yagendaga abona kese nk'izo ngizo, nicyo kintu ubona mu uko ibisirikare byubatse ku isi. Reka tujye tubwira abantu badukurikiye ko mu itangazamakuru barimo no guhugura ziriya J's ubona mu gisirikare, J1 J2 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 J4 ibintu nk'ibyo ngibyo. Nubwo bwose bakubwira ngo ni ubutasi nko J2 yo gutata duyi no mu Rwanda. Oya, hagomba kubanza intano, urumva, batata n'ibirimo imbere yabo. Ubwo ntabwo njya gutinda kuri dossier ibarashakiye umuti mu bakoze minister structures ku isi. Uwabigerageza imbere, kuko nta platoon itagira IS intelligence staff, urumva, nta company idafite umuntu nk'uwo, nta unit idafite IO, sibyo? Ibyo ni bya Colonel Nzenze nicyo ashinzwe, urumva. Kandi muri intelligence hamo department ya contre espionage yo kuvumbura umwe wese waza kubakorera ikintu kibi, urumva. Ibyo rero niba abubatse igisirikare ku isi abacyubatse barakigeniye muri ubwo buryo, ntabwo ndi buzane case ngo ngire ikintu Kigali cyane nko kidafite
mitigation cyangwa uburyo bwo kukirwanya kubakanye n'igisirikare bahari bafatwa bahari bafungwa bahari babiburana bahari bagira gute ibyo nta birenza ntago ari ikintu gishya najya kuvuga. Ya modoka ikundwa na benshi tuyibazaniye Kia Sorento 2022 hybrid ifite ikoranabuhanga ridasanzwe. Ese wari uzi ko ushobora kuyikura muri parikingi ukoresheje urufunguzo rwayo ikagusanga aho uhagaze uri muri ambutiyaje ntibikugora kuko ishobora kwitwara ubwayo. By'akarusho kandi gushyiramo vitesse ntibigusaba imbaraga no gukaraga kakabuto mu buryo bworoshye nk'uko ubibona. Ugiye kubisikana n'indi modoka ikurebera imbere niba nta nkomyi. Si ibyo gusa kuri babandi bagorwa na parikingi igufitiye kamera buri ruhande ikwereka uko ugomba guparika mu buryo bwizewe. Hitamo Kia Sorento 2022 wowe n'umuryango wawe muzagenda mutuje kuko ifite ubushobozi bwo gutwara abantu 8. Muri Gugaga Cars tubafitiye n'izindi modoka zitandukanye aho ushobora kuza ugahitamo iyawe ku giciro gito cyane. Ku bindi bisobanuro wanyura kuri nimero 0788 32 cyangwa ukatwandikira kuri gugagacars@gmail.com. Hitamo Gugaga Cars ntago uzicuza.